Tugeze hose. Niyo mpamvu twafashe uwo mwanya nk'abanyamakuru b'Urunana TV Rwanda, tugerageza kuza gusura imva z'abashyinguye cyangwa se abaruhukiye mu buruhukiro bwa Rusororo. Niyo mpamvu ubona turimo turagenda dutembera. Gendana natwe kuri kamera z'Urunana TV Rwanda, ugende ureba abantu bashyinguye hirya no hino baharuhukiye, bari bakomeye, aboroheje. Ibyo bidutere kuba twakifata tukiyubaha, so tukabana n'abato, abakuze, bose tukagenda tububaha. Ndagira ngo uragenda ureba amaso yawe, ko ntabwo twanyura kuri buri hamwe hose. Ugende ukore urebesha amaso yawe kuri kamera, urebe abagiye baharuhukiye, abakomeye, aboroheje, bose bari ahangaha. Ese nawe uhite utangira utekereze: ndi muntu ki nkwiriye kwishyira hejuru nkagira abo nkandamiza? So urabona ko ni ababyeyi, ni imfura zacu.